Arabutse bada. Ayo wanjye nawe barananiwe ubu ntabwo birashya. Da inzoga zarazimenaguye. Yego rwose nyine. Zitakumenagura se si mu gihe ntabwo nigeze mariza ubundi. Ntabwo namarijwe. Rwose. Abagabo b'iyi minsi ni uko. Ahubwo se birashya ryari ngo nigire. Birashya ryari se wabihashye? Wabihashye. Kuki ugomba kumenya ko byahiye ntubanze no kumenya ko wabihashye? Birashya utabihashye. Ugomba kureba idutunga urugo. Nanjye narubatse ndagushaka. Kuba wamenya ko ugomba kujya kunywa izo nzoga se. Ayo marikeri mbona yuzuye amakoti. Ubu natanze zapfuye ubusa. Ubu ahantu harimo amazi se. Ni amazi yo kunywa ndetse. Amazi yo kunywa. Urashaka kuzanyicisha inzara nari. Iyo maze kugenda uhita wowe uteka ibiryo. Nanjye ndabitegereza. Umugabo ni gatikira. Ndabitegereza. Reka nizanire akabuni kirimo amazi yo kunywa. Urangije kuzanyicisha inzara. Anigire mu bandi bagabo ntabwo ibyo nashobora. Niba ari amazi n'iki simbizi niyo yakuzanyicisha inzara nicyo basinyiye. Aya ni amazi yo kunywa, jya umenya kugura byeri umenye no guhaha. Yuko mbona nshiranyira. Divine! Divine! Karame. Amazi yashize simbukunza n'andi mazi. Ya nayo kunywa dushyiraho nayo koga. Simbuka ihute. Ihute se vuba. Umukobwa wanjye, komera umukobwa wanjye. Ako si papa. Ubundi inzoga bakurangiyemo umuti. Inzoga ni umuti kuri njyewe. Ubuzima bwanjye budafite agacupa ntacyo naba ndi. Yego. Niyo mukobwa wanjye hano mu isantere umudugudu barabizi. Bose biragaragara. Ufite umukobwa mwiza ugiye kuvoma. Reka nigendere negere kuvoma da. Uratewe kuzana amazi. Abo ni njye umukobwa, ni ufite umukobwa mwiza muri karitsiye. Rwose biragaragara. Ufite umukobwa mwiza. Wa mukobwa ni wawe usakuriye. Ni uwanjye. Ufite umukobwa mwiza. Nawe ufite icyaka. Kakaba karahiye reka. Uzi ko wagira ngo yibuka kunywa muri Musagayo. Akagwa kararyoha. Agacupa kararyoha. Reka ndaza kukanywa nimugoroba. Nta kibazo, nta kibazo. Nshura. Nta kibazo nagura n'akandi. Turongera mu kanya. Sawa sawa. Mana yanjye siwe kuri kubyiba cyane ntabwo nari nkwerutse ni ukuri kw'Imana buri gihe nca hano ku gipangu cy'iwanyu. Wapi njye mba nibereye mu rugo nyine. Baragufungiranye mu gipangu nyine si ubona se mba nigiriye kuvoma. Ngiye kuvoma ni sa mukozi wanyu. Umukozi wacu yaragiye. Yaragiye se nawe cyakora kito meze neza. Yego ni ukuri. Wapi ntabwo ari cyane. Mperukaga se? Oya. Tuje. Sinzi icyo uri kurya. Ntabwo ari cyane. Meze neza. Gusa niba wese nawe ndituje. Cyewe ni umutima. Mba nkutekereza buriya. Yego. Byatari. Hasi wowe ubyumva ute? Asoni n'amafaranga yanjye wowe. Vetondesha. Ako se amafaranga wishyura n'itegeko. Ndetse umuntu uko yishyura amafaranga aba afite. Reba ingoro zanjye uba waramaze. Hari undi kwica. Ave buretse nanjye mbanze nisomereho. Ave buretse mbanze nanjye nisomereho. Ubwo si wowe wishyuye? Ubwo uzaza unyishyuza? Reka tuvugane. Amafaranga ya muri iyi minsi ndaza kuyazana. Ryari mbwira umunsi. Imuzi ku itariki zingahe? Icyuma cyakinyije. Nawe ukinywanya ubusambere ga. Siko njye nywa umunsi. Cyakinyokeje mu ntusa. Ufite n'inda kuko ukabona abantu babyibuha. Soni. Wowe ubona nzaranguza iki ejo uzaza unsabe iki? Hari ahantu hega nenda kwica igihumyo. Nurara utampaye amafaranga yanjye. Nurara utanyishyuye. Ubuzi ngo urahita me usezera ku isi. Nta mikino kandi mafitanye nawe. Uri kunyumva neza? Kira amacupa yawe. Ubu ugiye guteka ahandi imitwe. Mwese ubundi wakongera ukama kandi nkongera kuri hariya ko n'ubundi. Umva ubugoryi ufite umukobwa wawe hariya hepfo baba bamamaza abana baba bamufite. Abana baba bamufite barimo bamujyana ngo yagiye kuzana. Igishoro se kiriya gihomora gihagararanye n'abasore. Ikigoryi rwose gihagararanye n'abasore barenga 4 kandi ngo yagiye kuvura. Wazarangiza mbabarira. Wamanutse hariya hepfo se ntabwo uhamusanga. Numvaga nzamushyingira minisitiri wowe ndakica. Bakica. Nawe ubwo buceri bwawe ndaje mbugushakire. Njyewe nutanzaniye amafaranga ntitaye ku by'umukobwa wawe cyangwa umukobwa wawe ugende ayo umukobwa wasambanira. Utanukira umukobwa twubahane ntamutuka se buriya wanjye uzi ko nenda kumushyingira umuhungu wanjye. Wenda kumushyingira. Ahubwo reka ndebe agahungu ariko nta nubwo babonye uri mu nzu. Kamwe se tubiri se nka dutata we. Agenda. Aha icyo nkubwiye cyo uze kunzanira ibyanjye. Umukobwa wanjye aserwa ku mihanda butagira umuhungu ku mukobwa wanjye shirangaho ku mukobwa wanjye nawe shura amazi bamutumye amazi umwe wamuhagaritse amuhanda. Umva nkubwire ukuntu bimeze. Uretse kumbwira umukobwa wanjye navuze ko uzamushyingira meya minisitiri mu mudugudu niwe mukobwa wa mbere w'icyitegererezo ku muhungu nkawe nyine wowe umusatsi urambwira iki? Urabona ariko se kuri oya urambwira iki? Urabona umwuka urawumaze hejuru y'umusore udafite epfo na ruguru. Noneho reka nkubwire Ruviye. Urambwira iki se? Njyewe ako ubu numbona umukobwa wanjye ntabwo ndavuna. Umukobwa wanjye ndavuna wowe. Umva basi umva mbanze iki? Imbabazi iki? Z'umukobwa. Urambwira hamwe urumva hano umuhogo urumva umeze ute? Umuhogo unesheje umwuka umuhogo wumagaye. Umuhogo umva mbwira. Ase ugira telefone harya urayigira? Telefone ndayifite. Umukobwa mwiza mu byo ufite umukobwa mwiza nkuri arabura telefone. Vugana na meya. Ase vie ngaho seka wumve. Vuga ngo ndasitse. Seka wumve. Ese kaze ndasikira. Ugira momo? Momo irahari. Irahari? Ngaho mbwira nimero yawe musinikira amafaranga ujye kunywa agacupa. Ntabwo ujye ukabasha se? Mwese ugufite amafaranga. Amafaranga. Agasatsi kareze. Niba nanjye. Agasatsi hano. Izi ngizi ni furesheri z'umujyi. Umva musaza. Ega ngo ndapfushe. Nzi ko nzamuhame akajya ntwara mu modoka none. Ujya ubasha mwene nk'utu tuntu ko kunywa. Humura nanjye meze neza. Ubwo ni ugiye kuba. Ntabwo ari imiti. Ahubwo se urumva ari nkangahe? 078. Mbwira ngo uhangahe. Ese aranda ufite atari imiti umusore nkawe ubwa amafaranga afatika ufite. Unywa kahise basi. Kiriya ifite ntakundi. Aha. Ni imiti nabyumvise ariko 078 68 14 705. Rwose ngaho reba kuri kizangahe si ni imiti. Oya kizeho 32,000. Ariko uri mu nzozi. 32. Uri mu nzozi uri mu kireho nawe kubikuza sinayo ariho. Maze umukobwa wawe uzi ko ari we sha. Ahubwo icyo nakubwira cyo no mu rugo ni hariya gutya ujya ugera no mu rugo. Tujyane mu rugo, jya unamuganiriza mu rugo. Kuguma hano mu nzira uneza abantu. Genda. Yego musaza, wowe gihumura gusa, ibintu ni fresh. Reba aho ariho. Ariho jya undebera neza. Amadeni nyavuyemo da. Mbega kubyara umukobwa we ni wo gucukura ikinombe. Umukobwa wanjye isuba kikuje urakaye. Tihoye ntabwo uzi ibintu papa akoze. Bigenze biteze. Papa araje mpagaye na wa muhungu hariya hirya. Si umuzi? Ku cyo gipangu cy'ubururu hamwe haruguru kuri robine se? Kagati karekare. Yego. Umva ibintu amukoreye. Simbizi sinzi nimba ari umusige n'amahoro. Byahise mbwira ngo nzamuke. Akuye umugabo kamaje kunanirana koko uyu mugabo tuzamukorera iki koko Divine? Nanjye ntabwo mbizi. Uyu mugabo kamaje kutunanira kwere. Ngushaka ikintu tugomba gukora namututse cyane. Ariko wa muhungu wanjye nizere ko atamushubije yamwihoreye akikomereza muri gahunda ze. Size bagihagararanye ntabwo mbizi. Agacupa ni muzima. Unakoze icupa yatekereje neza. Tekereje neza. Icupa rihari ubuzima bwawe buhari. Ese ndahava hacu ubundi ndataha hariya cyangwa hariya. Seven yari inshyushyu narindi kunywa. Amaguru ndatahize. Nari iwanjye mu rugo ujyanye. Taha ahubwo. Ese narindi mu rugo nari nyigamye. Njyanye hasi. Hasi iwanjye. Inagama izango. Ya, tahe mu rugo ni hehe? Nari nyigamye ubwo ashaka ko njya gukaraba. Oya mu rugo ne kandi nsanze uryamye aha ngaho umeze rwose. Tugeze nyine njye gukaraba. Mu rugo nyine ni kuko ndeba atari madamu wanjye. Burya butari madamu wanjye. Yanjye musanze uryamye hariya ku nzu ntabwo namubazaho. Na matara yo kuba. Ese umaze? Nawe nyine ko mbona uri kundeba mbona wasinze watashye ukajya mu rugo. Tageze mubiri ku buryo n'uruhinja rurareba bwazwi igihe wagizemo aka kantu. Nese bimeze bite? Oya utaha hehe ko nkubwiye ngo wari uryamye? Ntabwo nzi ko ariho mu rugo sinzi ukuntu byagenze ngo muyigere. Utaha nyine uve mu muhanda. Ahubwo se nkubwiye nabonye ari cyiza ukuntu wanyihera ku mubiri. Ku mubiri? Ku mubiri. Ku mubiri se ni ibiki muzehe? Ku mubiri bya bindi by'abantu bakuru abasaza tubyita ku mubiri. Ese ubwo muzehe urabona wampa iki koko umusaza nkawe? Bavaravide se jyewe ubona bavaravide ari bake ku buryo kizabura icyo ngura umubiri. Karaba areba ukuntu usa. Izaze kuba nsana nabi handitse hagaramye. Agiye guze 200. Turebe. Yereka umubiri n'ubundi imwe itera bwaki. Yereka umubiri ese zahagarara neza utagwa. Turiyandayanda hese. Turiyandayanda udafata neza ubundi wowe wa telefone y'u200 njya ndagwa fata neza ndagwa wowe. Genda neza. Neza nibwo nakazi ko ndayisubiza. Nibwo ndayisubiza. Zamura ngurariya ni wagira neza neza. Unyicaje mbanze nduhuke gato yangoga. Unyicaje aho ngaho nawe. Bazikiremo icyuma fori nayiguhaye buryaje gubitu bubiri. Sana sana baje kugutema icyuma sha. Ese ku cyuma izo nzoga z'ibyo. Sogokuru. Inzoga niyo yamureze ageze imyaka 100 atarapfa. Herera kugira nk'ijana ya sogokuru. Barira. Ntabwo ibi bintu byakwica. Baze ukore bakazi. Baze ukore bakazi. Yari byagikiriye. Uzanga ndaje. Ejo munya. Sinkufashe waruzi ko wancitse rero umwari muri mu bikirego afande cyari kirimo no kunyaka kumubiri kombe iki kigiye no kugusamba yewe reka nyite nigendera n'ubundi ndagikanura urugikwiye itegeko afande kuko nani muhemugira oya amaboko ko nari naragera no ku mubiri koko uzi cyagihana ibyo bintu mujyanye natikore no ku mubiri ibyo ntabwo byemewe mu mategeko mureka nkanikorera no ku mubiri ubundi mukajyanira n'icyarimwe umwana nk'uyu nguyu uzi ibihano ugomba gukwirwa wowe tugende uzabyisobanura. Fande ubona ibyo fone nkabwira umugore wanjye ko munjyanye koreshe makeya ndakubwira nimero shyiramo ndakubwira siko mwana gusa ndakunda ndajyana 078 68 14 75 75. Allo chéri wanjye. Oui. Iyi nimero ko ntayizi umpamagaye urinde? Iyi nimero nkuhamagaje ni ya Fande nahuye n'uruva gusenya. Wazize iki se? Nazize ubw'abagabo. Byagenze bite nyine? Nanyaye kuri afande none anyamitse ipingu. Nanyaye kuri afande? Namukamuyeho nari nanyweye icupa nawe urabona iriya nzoga ntabwo ari inshyushyu. None se bakujyanye? Nongera no gusambana. Ampaye nka databusha no gusambana byose? Ahabwo ni njyewe nyine nose. Nakujyane wenda nanjye wari warananiye wenda uzaza waragororotse. Nawe nukuvuze shiri nkaho wansaba imbabazi. Nakunjyanire numara kugororoka uzongera ugaruke. Uzasubiza ubwenge ku gihe nk'umuntu w'umugabo. Mujyane mu ngororamuco. Nzanjye muri amageragere nyine. Sawa sawa uzabwira abo mwari muri kumwe azakujya.